Humura, nzagukunda nkusigasire, nzagukurikira ahantu hose ugiye, mbese ntacyo uzamburana kuko ibyanjye byose ni ibyawe. Mbega urukundo! A few moments later. 350, 350. Rukundo rwanjye, mutima wanjye, baby, karabo kanjye, akazuba kanjye, ihogoza ryanjye, ikibasumba byiza byanjye, uri byose byanjye. Waramutse ute? Muri aho? Iminsi myinshi. Utwo twose ni utugambo waterekagamo ukaducangamo mugikundana, mbese mu minsi y'ubuto bwanyu. Naho bidahagije, waramubwiraga uti: "Baby, iyo udahari mbese ndaye ntakubonye, ngerageza gusinzira ibitotsi nkabibura, nagira ngo mbyuke nkabura inzira kuko umucyo wawe ntawubona, ngo nibura nsome twa twandiko wanyandikiye." Mukunzi wanjye, humura, nzagukunda nkusigasire, nzagukurikira ahantu hose ugiye, mbese ntacyo uzamburana kuko ibyanjye byose ni ibyawe. Mbega urukundo! A few moments later. Nsigaye numva ntakigukunda pe, mbese ntabwo ukingera ku nzoka rwose, nta nubwo inzoka yanjye n'iyawe bigihura. Reba ukuntu usigaye usa pe, mbese ntabwo ukiri my type, ndareba nkabona utakiri ku rwego rwanjye. Guteka byo wagira ngo uba wabitobatobye, wajasemo, wakandagiyemo, mbese nta appétit nkibasha kubona. Gusa reka nihangane nkoremo, ariko nta kundi, ndaburaye. Dore ntukibasha koga, wagira ngo amazi warayabuze. Agahuyu ni kose, nta sate mu giteye rwose. Ibi bigambo byose mbyise ibigambo kuko nta na rimwe rihumuriza umutima w'uwo bashakanye. Noneho abagabo barandangiza. Ibi byose bije aho ntuza atangiye kwinjira mu bigare bya ba ntuza biyita abahungu, ngo twiyemeje gucurika icupa kuko ni umunezero wacu ubarizwa. Bagira bati: "Umunezero wacu wa mu ndiba y'icupa." Twa tugambo twiza twatumaga umukunzi wawe agubwa neza waratwibagiwe, usigaye wiririmbira, ukaririmbira agacupa uti: "Gacupa keza, gacupa kanjye, joro icupa." Uri mu cyurabuhoro kandi mu ndiba yawe niwo umunezero wanjye uganje, niyo mpamvu uzaricurika ngo ndiho umunezero munsi yaryo. Utaha waborewe, ibindi ntibakubaze, mbese no kurya wirira mu kabari, ugataha wijuta, ntukimenya niba na nyirantuza n'umwana wawe bariye. Umwana iyo arize ugira iti: "Amarira yanyu niyo atuma ntatera imbere, amarira yanyu antera umwaku, ntabwo yatuma kiriya akaraso ku mubiri." Ariko nta kundi, kandi wirengagije ko nta n'iposho uzeza mu rugo ngo bityo umwana na nyina baryeho, ahubwo yose urayahonga, ugataha wikomanga mu gatuza uti: "Ndi umugabo, ndarenze cyane." Ndabizi neza nubwo wihagararaho. Reka ubugoryi, ufate inshingano, ureke ubusongarere, reka ibigare by'abahungu, wite ku muryango wawe. Erega uramukunda cyane. Ibuka ko uko mwabagaho kera abo bose bakoshya bataraza. Katira akabari, katira ubusinzi, katira intuza, ubundi ugaruke wite kuri bébé. Dore ijisho ryawe ryabaye nk'ikinyomoro, iyo akurebye arikanga, akiruka asanga mama ati: "Mama, mbonye koko koko." Erega umuryango ni ipfundo ry'iterambere iyo utekanye. Si ibyo gusa, ni n'ijuru rito. None iyo harimo ituze biraryoha cyane. 350, of course, the light of Rwanda, cyane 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 cyane.